Urukerera rwa mu gitondo mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kinazi. Umunyamakuru BTN TV yerekeje kamera mu kagari ka Rutabo ahumvikanye inkuru itari nziza. Ni inkuru y'incamugongo. Iyo umubyeyi wari ugeze mu kigero cy'imyaka 54, uyu mubyeyi ngo yaje kwicwa n'abantu bataramenyekana, murambo we wawushyira hafi y'urugo rwe. Mu masaha mu gitondo bamwe mu baturage ngo nibwo bari bagiye mu kazi, maze ngo baza gukubitana n'uyu murambo, umaze bakwitwa n'inkuba bitabaza inzego z'ubuyobozi. Aba baturage baganira na BTN TV bavuga ko ngo urupfu rwanya kwigendera muka kabanomari kirere ngo rwabateye urujijo, bite n'uko ngo ku munsi w'ejo yiri wari muzima, ariko ngo baza gutungurwa n'urupfu rwe aho wasanze umurambo uri hafi irembo ry'inzu ye. Genda witonze ya mama mbega ngiye nkabona icyo nshinze. Yego ya umuntu sinamenya nuko mvuga ngiye ikintu cyambabaje sinarimbizi. Mu gitondo umwana wanjye nari mutumye ahantu araje imyenda ajya nakwiga, aza yiruka arambwira mama yiwe ngo mbonye madamu aryamye hasi ku muryango ngo kandi bari kuvuga ko yapfuye, nese nzamuka niruka ntanakarabye mu maso mpita nza ndareba nyine koko nsanga niko byagenze. Ubu bundi byatutuye narahavukiye ariko ngiye n'ahantu hantu hava mutare nziza zitunguranye mva birarenze byatubabaje natwe cyane. Mu by'ukuri uyu mucyoci twakundaga twese by'ukuri, ariko natwe urupfu rwose rwe rwatubabaje cyane kuko rwatunguranye mu bintu rwose natwe tutaje twese twasereye. Nyakwigendera njyeho nageze hariya yari umuntu mwiza, yari inshuti yanjye tubana neza. Ibindi nta nibyo nzi byo mu rugo rwe, yenda nubwo tutaza bamwishe ariko bigaragara ko ari ubwicanyi kuko hari impfu nyinshi zimaze iminsi zibaho muri uyu mwaka, abantu bagapfa abandi bagapfa abantu bakica abandi. Ubwo rero biteye ubwoba kuko inaha kurutabo nyanahoze mvuga ngo bazaduha akato kubera ubwicanyi buhari, si ubwa mbere, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa gatatu. Njyewe nari mu rugo ndangije umuntu aza avuye hano, aha aje araza aravuga ngo madamu yapfuye. Ndamubaza nti se yazize iki, yapfuye ate? Ati ataryamye mu muferage imbere y'umuryango. Ntabwo se yapfuye gute? Noneho njye ndavuga aho nari ngiye ndaharika njya kubanza nkurikirana ndebe neza koko ko ari, ariko nahageze n'ubundi hari abandi yego nsanga n'ubundi kuko yapfuye aryamye aho mwabonye aryamye acuritse gute. Ubwo nahamaza akanya gato nahise asubira muhera kwahirira amatungo. Mu byifuzo bya benshi bifuza ko hakorwa iperereza kuba babishe uyu nyakwigendera, maze ngo bafatwa bagashyikirizwa ubutabera. Bavuga ko ikijyanye n'impfu za hato na hato gikunze kumvikana muri aka karere ka Ruhango, by'umwihariko muri aka kagari ka Rutabo, ngo zikomeje kwiyongera inshuro nyinshi. Nta kwezi kurashira BTN TV ibagejejeho inkuru y'umuturage wari wiciwe muri aka gace, abaturage bakavuga ko ngo bikomeje kubatera ubwoba kumva izi impfu za hato na hato zibarizwa muri uyu murenge wa Kinazi. Twifuza yuko rwose abantu babikoze nimba bagaragaye babahana bikomeye. Iperereza nibyo dushaka, njyewe uwanyereka n'umuntu njyewe wabimukoreye sinabona icyo mukore, ariko Imana yo mu ijuru yonyine iba ariyo igira icyo ikora. Umva sinavuga imwandikeho. Urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwihutiye kuhagera rufatanyije na polisi y'igihugu ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango mu guhumuriza abaturage. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukangenza Rufonsina yabuhumurije uyu muryango, ndetse anavuga ko ngo bari gukora iperereza kugira ngo ngashakishwe uwawishe nyakwigendera. Urakoze, nibyo twagize ibyago kubw'umubyeyi witabye Imana. Rero turatanga ihumure ku muryango we, turawukomeje ndetse dukomeje n'abaturage batuye mu kagari ka Rutabo, tubabwira ko bihangana kandi inzego zose zirakora akazi kazo. Inama tujya kuyikorana ariko ni inama yo kubihanganisha. Umunyamakuru wa BTN TV yavuye muri aka gace. Abagabo bagera kuri babiri bamaze gutabwa muri yombi kugira ngo bajye gukorwaho iperereza, harimo n'umugabo wa nyakwigendera kuko bikekwa ko ngo yari asanzwe agirana amakimbirane n'umugore we, ngo buri wese yari asigaye afite n'uburiri bwe, ibyatezaga amakimbirane muri uru rugo. Ngo aherutse kubwira nyakwigendera amubwira ko ngo azamwica, ngo byaje gutuma nawe ngo aza gutabwa muri yombi kugira ngo nawe ngo akorweho iperereza. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni. Ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu murenge wa Kinazi, ndi mu ntara ya Majyepfo. Nshimiyimana Nadia n'umugabo we Ndabananiye Jean Paul, aba bari batuye mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Kagugu
Uyu mubyeyi avuga ko yabanaga n'uyu mugabo we mu buryo butemewe n'amategeko gusa bakaza gutandukana. Uyu mubyeyi akayoboka iyabunzi, bityo ngababunzi bakanzura ko uyu mugabo hari ibyo azajya abana yabyaranye n'uyu Nadia nk'indezo ndetse no kubishyurira amashuri, ariko yagera ku kagari ngajyanye imyanzuro y'abunzi ngo ubuyobozi bw'akagari bugakomeza kumusiragiza ngo kugeza naho uyu mugabo we ngakomeje kugenda amushakira ibyaha ngo ashaka kumwikiza, nk'uko uyu mubyeyi yabigarukagaho ubwo yaganiraga na BTN TV. Kaba mfitanye ikibazo n'umugabo wanjye twagiranye amakimbirane tukaza gutandukana. Tumaze gutandukana we yafashe umwanzuro wo kundega yemera indezo y'ibihumbi 40. Maze kwemera indezo y'ibihumbi 40 ntiyayitanze nk'uko yabyemeye. Twaje kuburana tugera mu bunzi, turaburana ngenda mutsinda imyanzuro nteza kashimpuruza yuko ngomba agomba gushyira imyanzuro mu bikorwa nk'uko abyemera mu mategeko. Igihe cyo guteza kashimpuruza umugabo yatwikisha habayeho ubushye bw'ipoto ahita atangira kunshinza ko iyo poto ari nge wayitwitse, ahita nce nyuma aragenda atabuza konfikasiyo kuri ribu ngiye kubona mbona barayinzaniye banshinza nyine ko iyo poto ari nge we wayitwitse, kuko abaturage baraza bakansanga aho ndi bakambwira ko nashatse kubatwikira amazu kandi ndarengana icyo kintu ntacyo nzi. Nta kintu mbiziho bavuga ko ngo nagiye nkitendeka ku rusinga ngo nkakoresha silike insinga zo ku ipoto. Ikirego cyajyanywe n'umugabo wanjye kuko wanzaniye konfikasiyo yarambwiye atari ku bundi muri abasaze. Ati umugabo wawe araduha konfikasiyo nawe bugacya akagutaburiza iyindi. Ndatekereza navuga ati umuntu dusanzwe dufitanye amakimbirane tukagirana ibibazo, konfikasiyo zanjye zimwe na zimwe ntazitaba, avuga ko ndinjije ndi igicucu ngera mu buyobozi, ubuyobozi bukandingaringana. Konfikasiyo ku rwego rwo kuba nateza kashimpuruza, namaze guteza kashimpuruza bambwira ko ndi bushaka umuhesha w'inkiko. Ariko kuko nta bushobozi mfite bwo gushaka umuhesha w'inkiko, byabaye ngombwa ko negera umuyobozi w'akagari. Nagiye kwa Gitifu w'umurenge umwunganizi we ambwira ko ndi bujye kureba Gitifu w'akagari. Gitifu w'akagari nahasanze sedo ampa konfikasiyo ya mbere. Konfikasiyo ya mbere yarayifashe arayisinya nta kibazo. Iya kabiri uwo nayihaye umunyerondo ngo ayijyane, umugabo wanjye amubwira ko yamaze kuvugana na sedo ikibazo yagikemuye. Icyifuzo cyanjye ngewe nuko nakorerwa ubuvugizi, kuko ngewe ndimo ndarengana. Nimba abantu barenze 10 buri muntu wese ansanga aha nambwira ngo washatse kunyokereza inzu, washatse kunyokereza inzu, nkaba narahawe konfikasiyo yo kwitaba ku cyumweru. Ku ruhande rw'uyu mugabo witwa Ndabananiye Jean avuga ko uyu mugore babanaga ibyo ari kumushinja ngo nta hantu bihuriye nk'uko yabitangaje umurongo wa telefone. Bwire rero kubagira nta kuri na kumwe kurimo, nureba neza icyo yita kashemuru byateje yagiteje ku itariki 29 z'ukwa mbere, byabaye ngombwa nyine ko duhurira ku kagari. Ubuyobozi bw'akagari buradufasha bugeza umwanzuro ko kuri 29 z'ukwa kabiri ngomba kumuhereza amafaranga y'ukwezi kwa mbere. Habaye inkongi iturutse iwanjye, bigaragara ko hari umuntu wanditse kashe kuba hejuru ku nzu, ntabwo ari ku ifoto nubwo akubwira ko bavuga ko ari ku ifoto. Nyuma y'uko iyo nkongi ibayeho atoragurwa impapuro z'amatrasite yandikiwe ngewe, yatoraguwe n'abaturanyi basanzwe bazi amakimbirane yo muri uyu muryango. Ibi ngibi babona ko uyu mugore ngo ari akarengane, ahubwo uyu mugabo we ngo ashaka kuba yamwikiza. Ngenda muzi n'umuntu twabanye mu nzu, aya ntabyo yakoze. Ubwo rero nafite ubushobozi bwo kuba yakujya ku ipota akica umuriro, mbona ibyo umugabo ashaka ari ukumufungisha agahera muri gereza abana bakandagara. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kinyinya Bwana Havuguzi Gasharire ku murongo wa telefone yatubwiye ko niba uyu mubyeyi akagari karanze kumufasha, bityo ngo bakegera ubuyobozi bw'umurenge bukaba bwabafasha. Babwire bazaze bandeba, bazaze kundeba niba akagari kanze baza kureba Gitifu w'umurenge. Amakimbirane ari hagati y'aba bombi ari kugira ingaruka ku bana, aho ndetse n'uyu mugore avuga ko ngo nta gikozwe ngo hagati y'uyu mugabo ndetse n'uyu mugore ngo umwe yazahasiga ubuzima, akaba ariho bahera basaba ubuyobozi kuba bwaza bukabafasha bukaba bwabakiranura aho kugira ngo babatererane. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mu gitondo ubwo ababyeyi be batari bahari ndetse n'umudamu we ngo yari yabyutse aje guceba ibirayi, yanyoye umuti wica ukoreshwa mu myaka witwa tiyoda. Barumuna be baje gutabaza umuturanyi bavuga ko ari gutaka avuga ko ababa mu nda kubera tiyoda yari amaze kunywa. Ubwo abaturanyi n'ubuyobozi bw'akagari barafatanya bamuhezana kwa muganga, igihe abaganga bataranamwakira aba arapfuye. Nuko urupfu rwe rwagenze, ni ukuvuga ngo yari
yari yazanye umugore ariko atagira aho kuba, atagira inzu. Yego. Yari afite umugore nawe ubi wabo, afite umugore we iwa kwa se, ukuvuga ngo kwa se na nyina hari habagamo imiryango ibiri. Yego. Ari we umuryango musha wavutse n'umuryango wa ruhasanzwe ababyeyi be. Hanyuma ise amuha ahantu ho kubaka. Amuhaye hako hubaka rero umusore arahagaya ngo ni ngo ntabwo ariho ashaka agashaka kwihitiramo. Yego. Ise rero batatumvikanye kimwe byarangiye afashe umwanzuro wo kwiyahura igihe abandi batari bahari. Ya amakimbirane yavutse ubwo bamuha isambu akayanga nta yandi makimbirane yarazwi yari afite. Abaturage barasabwa kwirinda amakimbirane kuko kuba yiyambuye ubuzima ntabwo yungutse. Mu by'ukuri yagombaga kuganira n'ababyeyi be cyangwa se byananirana bakiyambaza ubuyobozi ariko ntafata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima. Ubwo rero dusaba abaturage kwirinda icyo ari cyo cyose cyakurura amakimbirane kugira ngo hatazabaho kwiyambura ubuzima cyangwa bakaba babwambura n'abandi. Ntabwo bari basezeranye ku buryo bwemewe n'amategeko.